Zaburisha. Yes, ashimwe cyane. Haleluya. Nanjye nifuje gushima Imana kuko Imana igira neza kandi iyo gushimwa ibihe byose. Nkeneye gushima Imana mpagaze hano ayo mazi iminsi mfite umudamu utwite, ariko mu bigaragarira amaso y'umubiri yari ameze nabi. Yarengeje igihe cyo kubyara, hanyuma agiye kwa muganga kuko n'iyi Nyamirambo yivurizaga kuri Centre de Santé Rugarama, bamuha gahunda yo kujya guca mu cyuma Muhima. Agezeyo baramubwira ngo ni ukukubaga, umwana aricaye. Hanyuma bamuha randevu y'undi munsi. Wa munsi ugeze, nsubiye inyuma gato, akivayo tugukomeza kwinginga Imana turavuga ati, Mana wadufashije, icya mbere kubagwa ni ikibazo, kuko byonyine n'ubushobozi ni bukeya, kubagwa zafata igihe kwa muganga. Ikindi kandi Mana byose urabishoboye, kiriya cyuma wagikuramo. Ya gahunda bamuhaye y'undi munsi ugeze, asubiyeyo baramusubikana, none bamuhindi gahunda y'undi munsi. None muri njye ngomeza kwizera, ntavuga ngo uko byasa kose, uko kugomeza bamusubika ni imbaraga z'Imana. Hari ikintu Imana izakora ku itariki enye, hari ku munsi wo kwiborana, ndatekereza ni kwa gatatu nk'uwabaye, none yari iyo gahunda yo kujya kubagwa ku Muhima. None abantu barambwira ati, wowe mudeviye umujyane Kacyiru kuri polisi, wenda aho hari ikintu bamufashe. Nirengagije randevu yo ku Muhima mujyana kuri polisi ku Kacyiru. Tugezeyo hari aho babanza kuri Centre de Santé, aho bahita bamuha transfer yihuse, aragenda ageze kuri polisi baramwakira. Bamaze kumwakira, mu by'ukuri yavuye mu rugo nta nda ariho, nta bise, nta kintu na kimwe yabonaga. Hanyuma ajyana na mushiki wanjye, ariko agezeyo, amaze kugerayo ntabwo yamenye ukuntu byagenze. Agezeyo ibise byisuka biraza byinshi, kuburyo bamwigishije no kubatabaza, bo bamuzanye n'ubutabazi bwihuse, hanyuma bamutambutsa ku bandi. Akimara kugerayo babona ngo birakomeye, kuko n'ubundi umwana yari akicaye n'izo saha n'uwo munota. Mu by'ukuri baragerageje babona ko biri ngombwa kumubaga. Hanyuma byarangiye bamaze ngo kumwambika n'ikanzu nyine hariza ngo babambike bagiye kubabaga, ariko ngo haturuka umuganga w'umusore mutoya ku ruhande w'umwana ngo ukiri mutoya, niyo makuru uwo bari bajyanye yampaye ngo arababwira ngo nimuve muretse kubaga uwo muntu. Aramujyana baramwihererana muri sale, arangije mu by'ukuri baragerageza babona umwana aricaye. Mu by'ukuri ndatekereza hari ababyeyi benshi babyaye, wenda bo mbivuze bahita babyumva cyane, ariko nubwo babyaye ari benshi ubabaje, mbese birashoboka ko umwana avuka yicaye kandi akavuka neza umubyeyi atabazwe? Abahari babyemerane bake. Ibyo bintu ni ko byagenze, umubyeyi yabyaye umwana. Mu by'ukuri ndashimira Uwiteka, ibyo ni ko byagenze, ni inkuru y'impamo. Uyu munsi nibwo uwo mwana yujuje icyumweru avutse. Haleluya. Hanyuma aho nihuse cyane, kuko nibyo shimwe byamvugana kurusha njye. Ariko mbere bakimuhiyorande rwo kujya kubagwa, nari ndi mu nzu, ndavuga nti, Mana urabibona ndi mu nzu y'ubukode y'2025, kandi kuzajya kubagwa kuri mudamu n'andi mafaranga n'andi mikoro, none Mana ni wowe wenyine wagira icyo unkorera. Muri iyo minsi nibwo pasiteri wagiye mu Bufaransa, Emmanuel, yari ari hano ari kutwigisha ku gatabo k'umugenzi, atubwira ngo hari ahantu Imana ijya igeza abantu, ngo hari ahantu Umukristo yageze arenze umusozi,
ngo ahantu abagenzi baruhukira akanya gato ngo bagafata ku mazi yo kunywa bagakomeza urugendo. Noneho arangije aratubwira ngo nyabuneka umuntu Imana izarenza umusozi ikamugeza ku karete ko hejuru y'umusozi ngo aramenye ngo ntimuzahasinzirire ngo kandi ntimuzibagirwe icyumba cyo kwa gatatu. Arangije arongera atubwira ngo kandi nk'uko muri bumve hano ngo buri wese aragenda ahura n'ibisubizo ngo hari ababibona bageze mu rugo ngo hari ababizabibona umunsi utari uyu ngo ariko ngo muzibuke iki cyumba. Nubwo nageze mu rugo nyiri gusengera icyo cyifuzo haza umuntu arambwira ntabwo yaje uwo munsi kwa gatatu ariko ni muri iyo minsi. Arangije arambwira ati ngumva mubwire ati ngene yumvishe ko kuguha inzu yo kubana. Arambwira ati ahantu turi reka dufite purani yo kutwimura gusa sinzi umunsi sinzi isaha ariko mu gihe batarakwimura ngwino buhari ati inzu ngiye kuyikoresha neza bayiteye umucanga uyimukiremo. Mu by'ukuri inzu nayimukiyemo ari ku cyumweru umudamu abyara ari kuwa gatanu. Mu by'ukuri Imana ni umugani w'ubuhanga iyo dupfukamye tuyibwira tuba tuyibwira amagambo. Haleluya. Iyo tuyibwira tuba tuyibwira amagambo ariko Imana nayishima cyane kutagikora ikosa ryo kwemera ko ari amagambo atugarukira. Tuyibwira amagambo ariko akagarukira. Haleluya. Ikindi shimira Imana rero ejo bundi ku wa mbere Satani ntajya yishimira ibyo Imana ikora impanuka y'imodoka yari imitanye ngo si nk'umwana ataruzuza n'icyumweru. Ariko Imana ni umugozi w'umuhanga kandi burya ntabwo yabyemera kuko ibyo yavuze n'ibyo tugambiriraho birenze kure cyane ibyo Satani yadushekeza. Ku wa mbere nari ndi kwambuka umuhanda mu biryo mu by'ukuri nambutse njye nawe n'amaso yanjye nta modoka nareba nambukiranye umuhanda ariko ngeze mu muhanda hagati numvishe ikintu kimvumbita naratumbagiye ngo ngo kuri metero eshanu hakurya y'umuhanda mu by'ukuri njye nta modoka nambutse nta modoka neza ariko najya kumva numva abantu bavugije induru numva nisanze navuye hakurya hirya y'umuhanda hanyuma n'abayobozi kurota sinamenye ukuntu byagenze. Noneho mbona baranyabe banjyanye muri iyo modoka ihita igenda vuba vuba ingeza CHK. Noneho iyo modoka yari itwaje umuntu w'umudamu arangije yagiye avugana n'abantu bari bamuhaye ababwira ngo narinjye mu uyu muntu ngo CHK ngo amaze imyaka ibiri muri koma ngo nizosigeresi nari mfite ngo ni ukuri ngo ntabwo ngo nagambiriye kugonga umuntu. Noneho njye ikintu cyantangaje bangonze mfite telefone mu ntoki ntiyageze n'amasaha yarankubise ngo ikintu kirakotose njyewe ndagwa kumbire rotorovizeri yari imenetse n'ikirahure cyari kiri muri rotorovizeri kiraturika nicyo cyaturitse njye nikangaga ko ari akaguru kanjye kacitse ariko urumva n'igihunga cyose mu by'ukuri ibintu byabaye ku wa mbere ubusa akaba ari ku wa gatatu urumva ntabwo byari bihari. Nari mu bibi kabije ntabwo nari uwo gukundwa nari nk'intama yazimiye woho narebaga imbere simpabone nkabona umwijima gusa nkategereza yuko buzacya simbibone. Namubonye azaka ndari njye asanga aranyegera mwituze ankozaho ikiganza cye cy'imbabazi oh, ahari umwijima yashize umucyo nibwo nabonye igitondo
gakondo yampaye impamvu yo kuririmba. Mureke ndirimbe kuko mfite impamvu, ari uwashyize indirimbo nshya muri njye. Mureke mushime uwo mwami wanjye, kuko ishimwe rye rinyuzuye umutima. Uko bwije n'uko bukeye, niko ndushaho kumukunda, kuko urukundo ngaburira amanywa. Ararumaye naranyuzwe, nzibera muri we iteka, kuko nasanze ari nshuti ya nshuti. Namubonye azaka ndari njya asanga, aranyegera mwituse, ankoza w'ikiganza cye cy'imbabazi. Ahari umwijima yahashyize umucyo, nibwo nabonye igitondo yampaye impamvu yo kuririmba. Mureke ndirimbe kuko mfite impamvu, hari uwashyize indirimbo nshya muri njye. Mushime uwo mwami wanjye, kuko ishimwe rye rinyuzuye umutima. Urukundo rwawe nirwo mbeshejeho, amaraso yawe yangize uwo ndiwe. Ndumuhamya wagakiza nakuronseho, urukundo rwawe nirwo rumbeshejeho, amaraso yawe yangize uwo ndiwe. Kandi ndumuhamya wagakiza ashize indirimbo nshya muri njyewe. Mureke mushime